Mu cyumweru dusoje nubwo twari twabagejejeho inkuru aho Viateur Simbi Uwiringiyimana uhinga mu gishanga cya Gatimbazi giherere mu kagari ka Bitare yari yatangaje ko yababajwe n'uko ubuyobozi bwa koperative Kodarika isanzwe ihinga muri iki gishanga biraye mu migende y'itanu bakayirandaguza ibyo yavugaga ko ibyo yakorewe ari urugomo ndengakamere. Nitwe ngo yitwe Tsiene nibanza ni urwandiko aherekejwe na Kanyamigezi uriya ngo na shefu wa zone yo muri ushinzwe hagace ka kumuha hagace ko guhinga umuceri barambwira ati umuceri turi buburandure ngo nahinze umuceri ngo ntavanye muri koperative ndababwira ariko umuceri nahinze nahawe n'umunyamuryango wa koperative tonde jo nakoresha abakozi 20 bamwe bahinga abandi batera nkuko yabonye buroke 5 zose nubwo imvura yagwaga ntitwiye twugama twarahinze natashyira imbona nka saa moya hano umuceri nta kibazo ufite ariko ntunguye mukanya saa 11 no kumva bambwiye ngo wa muceri twahinze bawuranduye kandi ubuyobozi bw'iyi koperative Kodarika ntabwo bwari bwigeze buhakana ibyakozwe byo kurandura iyi migende bari bateyemo uyu muceri kwa nigira neze Tsiene abantu mu baruramari wa koperative twebwe koperative ko dukora iyo umuntu yateye imbuto zitaturutse mu kigo kitubura cyangwa se kiki kigerageza cyemewe n'amategeko cyo dukora no kuvanamo imbuto kugira ngo zitica izindi mbuto ziri mu gishanga ahubwo twebwe tukamusubirizamo imbuto. Abaturage bari bavuze ko ibyakozwe ari ubukunguzi byakagombye gukurikiranwa n'ubuyobozi ngo naho ubundi bitabaye ibyo bizabyara ikindi kitari cyiza ariko bigaragare ko iki gikorwa cyakozwe ni igikorwa cy'urugomo nk'umuhinzi ufite kwiteza imbere nk'uko nguku akabasha kugira ngo ayibyo ashoramo kugira ngo azagere ejo hazaza agatakaza byinshi ejo ndo barakoresha abakozi bagira hafi muri 30 n'abandi bakari bigikorwa cyakoze ntibigeze babwira amategeko ngo abafashe bakaza ninjoro bagakorera amarurirwa muri hano hepfo nibazo bitiye na gahinda haranduwe broke zingahe ndumva haranduwe broke zigera muri 5 yari yateje umuceri naho yakuraga yoherezaga amafaranga bazaho tunda aho hashyira ni byinshi mbese yatakaje muri icyo gihe ariko ndumva rwose bakurikije nk'itegeko yuko abantu bakoze ibintu bagomba guhanwa kandi byanze kunze ibimenyetso biragaragara ko harimo ababigize muntu yaje dukora n'ikiganiro mbya nk'ibintu byamarorwa byabire muri kintu gishanga cya Gatimbazi urayibona uti urabona bigenze gute ngibi nta gitangaza kirimo ni nka misa ya mbere kavuzwe nande ubu Kanyamigezi ndi mu bantu bakoze hanejo tutera imbuto tumaze gutera imbuto turataha twatangajwe no kuza mu gitondo dusanga bimeze gutyo ko mubibona natwe byaduteye agahinda burya ahantu ugiye gupagasa amafaranga ubu uzahapagasa n'ibyo kurya cyatubabaje nk'abaturage uze wakwishima wahinze ushaka kuzarya nurangiza birapfuye ngo nta gitangaza kimwe igitangaza kirahari kinababaje ahubwo kuko ni nk'aho yishe abaturage bose twe twababaye teye agahinda kandi umuntu wakoze ibi bintu ari ikenya cyakora uno muntu ibyari byo byose ntazamara kabiri kuko biteye agahinda kubona imbuto nk'izi ngizi umuntu ajyamo akazirandagura nyiri ukuzihingisha amafaranga ashoye yonyine angana iki buriya yishe abaturage benshi cyane ibi bintu tugomba kumugiraho inkurikizi kuko ni igikenya iyo urandura imbuto nk'izi ngizi nta mahoro ugira. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silveri ku murongo wa telefone yatangarije BTN TV ko kino kibazo bakimenye kandi ko muri iyi koperative hasanzwe ngo harimo amatiku ngo ariko iki kibazo bakaba bagiye kugikurikirana by'umwihariko. Mu by'ukuri iyi koperative ikora muri kino gishanga ni koperative yitwa Kodarika, ni koperative mu by'ukuri harimo ibibazo, harimo ibibazo twarabimenye ndetse n'icyo bivuze cyo kurandurana imyaka no gusa naho harimo ikintu cyo kugira twabahaye umurongo ndetse ngira ngo bajyanye n'ikibazo cyabo muri bakigeje kuri ribu ariko tureba nuko ibibazo biri muri koperative ya Kodarika twaranabibabwiye babashije kubitugeza kuko bagiye baranatwandikiye ariko twabihaye igihe kuko tugiye kubikemura kandi bigahita birangira ko twaragisesenguye tumenya neza mu by'ukuri ibifatika byatuma tubasha gufata ibyemezo birahari ku buryo numva tugiye gufasha abaturage muri za koperative. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umuhinzi waranduriwe iyi migende 5 y'umuceri mu ijwi ryo avuga ko nubwo ubuyobozi burimo kubikurikirana ariko kugeza kuri ubu atari yashumbushwa ngo abe yatererwa umuceri ibyo asaba ko byakabaye bikorwa mu gihe n'ubundi inzego zigikurikirana
iby'iki kibazo. BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, Ndindahiro Valensi Papi. Kuwa gatanu w'icyumweru dusoje tariki 9 z'ukwa 12/2022 nibwo twari twabagejejeho inkuru ya niyo nkuru Obedi watabazaga nyuma yafashe umupangayi we arimo kumusambanyiriza umugore mu murenge wa Kimironko. Uyu mugore ubwo yasangwaga mu cyumba yari yaryamye asa nk'uwihwereje, ariko akimara kubona ko umugabo wamuguye gitumo niko kumusimbukira mu ijosi atangira kumunigagura amubwira ko ngo yari yaramurambiwe. Ku ruhande rwa Obedi yari yadutangarije ko ikimubabaje ngaruka uyu musenyera ari n'umupangayi we, ikindi ngo akaba yitwaza icyari cyo. Ikibazo mfite n'umugore wanjye uri mwaha mu yiroge. Yari mwaha umwe mu roge umugore wanjye. Ntidusanzwe tubana bambwira ko nci inyuma n'iki byose, ariko none nanjye mufate mu roge. Naje mukurikiye namubonye yinjemo namubonye arimo. Nta kazi agira na yaracuruzaga, abagabo baramuhombya, abo bagabo b'amafaranga yose barayahombya. Ndi umushoferi, ntwari kamwe. Kuri uko adasohokamo twabonye urundi gukomanga hari, ariko ntabwo ari gusohoka. Ntabwo ari gusohoka, banze nanjye ndashaka ko wenda bamfasha agasohoka. Umupanga ari iwanjye w'umusirikare w'umujipi. Amazina bamwita Kristiya. Abo atuye iwanjye n'umupanga w'iwanjye. Ndasaba ko mwadutandukanya kubera ko yarananiye buri munsi abamubwira ngo azanyica n'abagabo bo n'ibiki byose n'ubu kubera kunca inyuma. Mu rwego rwo guhosha aya makimbirane, ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu yafashe Obedi ndetse n'uyu mugore we nawe wamusambanyaga akingirwa ikibaba arigendera. Obedi n'umugore batwarwa n'imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Kimironko. Uwo dushaka nimba atariho turata twigendera, twasanga uwo dushaka ari burimo naho mukategere. Mfite nimero z'umuntu uri buze aha, ibuzakanda arimo twinjiramo arimo nyine kagendwaho nimero ikibazo kontoki cyangwa se dusanze uwo umugabo yakekaga yuko ari muri roge, dusanze arimo koko musanze arimo. Kuri ubu ngubu bagiye gukurikira iki muri rusange? Kuri ubu ngubu tugiye gukurikira na turebe uwo mugabo amakimbirane bari basanzwe bafitanye, niyo ngombwa tuyashyikirize inzego zariho. Nyuma twaje kumenya amakuru ko uyu mugabo yaje guhita afungwa, umugore agasigara yidegembya ku musozi. Ibyo abo mu muryango barimo gutabaza bavuga ko kuba yaravuze ko uwamusambanyirizaga umugore yitwaza icyo ari cyo ariyo mpamvu arimo guburera muri gereza. Twifuje kumenya amakuru y'ibivugwa nabo muri uyu muryango, badusabye ko amajwi n'amashusho yabyo bitakoreshwa mu itangazamakuru kubwo impamvu z'umutekano wabo. Tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimironko, Madamu Umuhoza Rwabukumba, mu ijwi rye ntiyashidikanya tubwira ko uyu mugabo Obedi ko afungiwe kuri polisi ya Kimironko ngo akurikiranweho gukubita umugore we no kumukomeretsa. Bambwira yuko bamufungiye kuko ukubita no gukomeretsa, kuko ngo yakubise uwo mudamu aranamukomeretsa n'icyo afungiye. Mu mashusho BTN yifatiye ubwayo ubwo iki gikorwa cyabaga, nuko uyu mugore ari we wanize umugabo atigeze amukoza urushyi na rumwe cyangwa se ngo abe yamukubita. Ibyo tudashobora gushidikanya ko kuba afunzwe byaba ari akarengane koko, nk'uko bishimangirwa n'abo mu muryango. Mu gushaka kumenya ibijyanye n'ifatwa n'ifungwa kwa Obedi, ibyo bo mu muryango we bavuga ko ari akarengane ndengakamere arimo gukorerwa, twifuje kuvugisha urwego rw'ubugenzacyaha RIB, duhamagara umuvugizi w'uru rwego Bwana Murangira Thierry. Guhera ku itariki 12 kugeza amagingo n'aya tariki 14 ubwo twashyiraga iyi nkuru ahagaragara, yari atari yagira icyo adutangariza, ariko dusaba kumwandikira ubutumwa tukamwandikira iki kibazo nabwo akaruca karumina nagira icyo adutangariza. Mu gihe abo mu muryango basaba ko Obedi yarenganurwa ngo kubera ko kuba afunzwe ari we wafashe umugabo amusambanyiriza umugore akaba ari we ubirenganyirizwamo, icyo basaba ko yarenganurwa, nibagira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valent Papi kubwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.
ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyakabanda ya mbere bakomeje gutabaza biturutse kuba bakomeje kugenda bamburwa, abandi bagakomereswa n'abana bazwi nk'abamarine, nk'uko bamwe mu baturage batuye muri aka gace badutangarije iby'umutekano muke ukomeje gutezwa n'aba bana. Ariko bari abana bo ni marine zirakabije. Eba nta mucyuguza nibirayi, imodoka ize nyibirayi, imodoka ize nyibirayi, babakata imifuka y'amakara, babakata ayisayise yose n'ibitoke basyaga, no kurwana abantu utuba turwana. Ariko wareba kuva ati saho uje mwana zangu ubite cyase bazamorone asherimo goro basako 12 deka mbareke barabana ntiwabavuga nabi uri wenyine yuko ubabwiye naba kakanya mugahura arahebye nyine wa nkurupfunye nkaye babinywera gacupa sinagiza samo nkiri hano nababwiye nabikomamo nubone ko usanze nta modoka iri kupa kuri ibirayi cyangwa ibitoki ngo rebe bahari nuso wakora iki n'umufuka yawe wikora ariko ntugire n'ikintu uvuga wavuga iki vuga bagushwanya ngo zabagutera ibyo aho dufite gusa ngo ababana babamere nabi ababana usitwe bamereye nabi bonyine nta munyeri ndushobora kubafata keretse ariko amapolisi nta kindi cyabashobora uretse abapolisi. Iki kibazo cy'ababana kimaze igihe kingana gutyo muri kano gace kakarabaye, niyo babafashe babarazamo none ejo bakabarekura. Ubwo rero urumva ni ibihe bisanzwe n'igihe cyose. Yego, ni imbobo n'izi saha wazibona ziba ziri ku nkokora, barayibambura nyine amatelefone ngo bakanabacapura n'amasakoshi. Bikorwa mu masaha angahe? Saa 12 kuzamura nyine. Bakomeza bagaragaza ko n'urwego rw'irondo rwo muri uyu murenge rwananiwe gukemura iby'iki kibazo, ngo dore kuko bwije n'uko bukeye n'ubundi ntihatagira igikorwa, hazakomeza kugenda hagira abakomerezwa n'aba bana b'abamarine. Ayobozi siko irondo riza hano buri munsi bagafata mu gitondo bakabagarura ngo ntiyemere gufungwa, ni irondo ry'abananiwe bari abana n'uko yakuntu mwabagenza keretse polisi ariyo, kuko n'abanyerondo ntacyo bavuga nta n'icyo bashoboye, n'abanyerondo bariruka bakabakora n'abaturage se ikintu twebwe abayobozi babishinjwe se uraza wenda wazo nuko bafata n'imodoka bakayishwanya gusa y'umurenge ntabyo ziho n'ubu ngo bushobora no kuzivuga ngo uje kubafata amajwi ugasanga ntoyiteperere bakaba barayitwaye. Asa nakubwira ngo cy'inzego zabo ko nabo baza nabo bikabakananira bakabacanga bakabura icyo bakora n'icyo bareka. Nose wakora iki? Niba umubyese yaramubyakamunanira nawe umuyobozi nawe uri hanze ugenda mu gihugu ureba nawe bakakunanira wakora iki se nyine? Ubwo urareke leta niyo igomba gukora akazi kayo, leta niyo igomba gukora akazi, na twebwe ntacyo twakora. Mwese uzamufata umwana nk'uriya wene aguze gutajya mu nzira ngo yaramfashe agutagire mu nzira agukubite ubunono umuntu umwe ntabwo yarwanya abantu 15 cyangwa 20 nyine bagakomye ku gukaza ingamba z'uburinzi nyine keka bahashyize nk'abapolisi nibwo barekera hari se ntihari irondo irondo se rikora iki irondo ntacyo rikora kuko n'ubundi barababona bagahita biruka kandi n'irondo nabo iyo barebye nabi barakubitwa kereka mu bajyanye mukabafunga irondo rikora iki irondo ko mubajyana se mukabarekura. Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera, guza iyo baza kutwitaba twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo umutekano wongere ugaruke muri aka gace. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda.